Jean Damascene niwe kibazo cyaruhago y'u Rwanda kuburyo twavuga tuti Sekamana naho shi nagiye numva abantu benshi babi ngo naho shi abigarukaho abantu bavuga ngo yegure nagende ntashoboye yudafitiwe ikizere n'abuyoboye ubugomba kugenda rugene mu minsi ishize niyo ugeze kuvuga ariko se tuzabirukana tuzabeguze kugeza ryari Dodo se warundi itangazamakuru rya sport urabyibuka afande Siza Kaizara ajya kuva ku buyobozi uburyo byari bimeze zari induru umwuka ntiwari mubi wari mubi cyane Dodo se warundi itangazamakuru rya sport uribuka nyakuba afande Kazura Jean Bosco General Jean Bosco Kazura uyu munsi ni CDS uyu munsi umuyobozi w'ingabo umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda uribuka ajya kuva ku buyobozi uko byari bimeze icyo gihe yareguye nabwo yageze aravuga ati enough is enough aregura Ambasigire ferwafa yanyu muyugumane mujyane ibyanyu icyo gihe ntabwo rwose abantu icyo gihe abantu banamunyweraga amazi cyo bita kunywera bazi ku muntu babizi kwa kuna umuntu kwifatira kajya ashaka kukuvuga uko ashaka mu buryo ura uyu munsi abanza ababitinyuka rimbarwa yareguye hajya habega abega yari komite y'inzibacyuho ashaka kwiyamamariza gufata indi mana birangira De Gaulle amutambutse aramutsinda De Gaulle ajyaho De Gaulle ayobora ararangiza manda ye ariko ashaka kwiyamamariza indi manda nawe ku munota wanyuma akora campaign tuzi uburyo byose byagenze kugera kuri iriya hoteli yo mu Giporoso arajemo abanyamuryango muri deuxième division biganjemo abari mu mutore barenga 20 na bangahe mu banyamuryango ba Ferwafa 40 na bangahe birangira nawe akuyemo kandidatire kubera iki kubera impamvu zanjye bwite ni nacyo Kazura general yari yaratangaje kubera impamvu zanjye bwite impamvu z'umuryango wanjye impamvu z'akandi kazi nibyo De Gaulle nawe yari yatangaje umusimbuye nawe nakandi kazi igihe yiyamamazaga yaradutumiye hari hoteli iri hariya mu mujyi ndende cyane iri haruguru ya Rompwe tujya top roof rwose batujyanye ahantu mu byumba byo hejuru ahantu kuhagera byari bigoye turamuganiriza aratubwira ati turavuga tutse ko De Gaulle akuyemo kandidature ukabuje ukamaze imyaka irenga 20 icyo gihe yaramaze imyaka 18 agera mu mupira aherukaga mu mupira bibiri mu 2002 yaranabyivugiye ariko icyo gihe yarideklaraye yaravuga ati yaranabyivugiye rwose aravuga ati nge simperuka muri stade ibintu by'umupira nari narabivuyemo ngo yari ihaye intego y'imyaka 20 ataza mu mupira ngo yaje habura ibiri yaramaze 18 urumva atagira ku stade ariko ubwo ngendagenda nikorera ubusesenguzi buto buto kumupira wacu twese nk'igihugu tuzi uyu mugabo yaje avuye mu ntare cyane intare ni kipe na De Gaulle se wajera we si intare cyane na De Gaulle yari intare De Gaulle se kamana intare na Kazura yari intare na Kazura intare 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 uhita wumva ko ntago ari ikintu si coincidence si cyo mu kinyarwanda bita uruhurirane mpanuka hagutya abana ba Griezmann bavukira itariki imwe ari batatu bana ku itariki 8 Griezmann babyaye z'ukwa kane surware na mpanuka nk'urwo iminsi Cristiano ruta Messi ari nayo abana babo barutana surwarane rwihuje surhurirane mpanuka nkunda kwivugaho rw'uko umuntu banyitiriwe witwa Ronald Reagan yabaye umukomenteta nanye nkaba ndi umukomenteta ese biraca amarenga ko nzaba perezida surhurirane mpanuka si ibintu byihuje gutya ibyo byo urumva ko bishobora kwihuza bakaba papa we yarakundaga Ronald Reagan bakakwitirira Reagan yarangiza akaba yarabaye umukomenteta bikarangira abaye perezida ntivuze ngo nzaba perezida ni urunani birashoboka birashoboka ko umuntu yakwitirira umuntu ugakora ikintu nk'icyo yakoze ariko bitavuze ngo imbere ibyo yabaye nibyo uzaba ariko surhurirane mpanuka mu mupira wo mu Rwanda ko abantu bose baza kuyora ava mu ntare kandi intare mu yandi magambo ni ikipe y'ingabo tuzi ikipe y'ingabo reka tuvuge yuko ishanishamikiye kuri Minadef cyangwa se ari mu mwa AP cyane aho ni handa abantu bibaza ngo abayobozi baza bate reka nkumvishe icyo gihe yavuze ijambo twese turakangarana yari prononce uyu muyobozi Sekamana Jean Damascene ari prononce aravuga ati ngiyewe ubwanjye wasanga kakano wambwiraga rigane niwigeze kumbwira ati iyo ushaka kuvuga ikintu cyana gukoraho ugobeka mutuntu twa wasanga urumva ntuhamye urumva ntubihamye ubwenye kutahamije yaravuze ati wasanga neze wasanga ari njye wakuyeho De Gaulle
kandi de Gaulle yari yeguye ku mpamvu ze bwite ngo n'umuryango we n'ubucuruzi bwe reka wumve ukuntu icyo gihe mu mwaka wa 2018 ku itariki 31 y'ukwezi kwa gatatu yabitubwiraga icyo gihe ari periode nari mbirimwo icyo gihe kubera igihe twari turimo kubifatanya uretse nibyo twafatanyaga na byinshi ewe n'ubuyobozi ngira ngo ubwo akarere wasangaga wakayoboye kandi utari umuyobozi wako kubera igihe twari turimo ariko ibindi bimaze gusobanuka nica yakazi yanjye ntiyanyemereraga kugira ngo nongere tekereze kuza hehe kuza muri Ferwafa ubwo inyikipe nka Kiyovu ikomeye ibigusabye bavuga ngo uze kandi icyo gihe byarashobokaga kubera ko ni nacyo gihe ngira ngo na Fandekazura yiyamamaje kwiyamamaza ntibyari kunamira ariko nica yakazi kanjye na conscience yanjye professionnelle iyo ntari mu kintu sinagishobora kuvuga ngo kandidatire yanjye narizanye kubera ko iya De Gaulle ayivanyeho kubera ko ipfuye nakubwiye ngo biranashobora ko igihe wagizemo uruhare kugira ngo ibyo bipfe kubera ko rimwe na rimwe usanga ibintu n'umuntu akuyobora ntuvuga ngo ibibazo niko biteye ibyo bavuga nibyo ariko ibintu byabaye igitotsi mu bantu ukorana n'umuntu mushobora kwicarana ukamuha advice ubwo haba hasigaye n'uvuga ngo pièce de rechange iravuye iyo uri committed rero njyewe kuva kera nari committed mu by'umupira kandi noneho aho bigeze imbaraga umuntu aba asigaje uri committed mu kintu nubwo warafashe decision rimwe na rimwe urarivasinga kubera ko ushobora gupfana agahinda k'ikintu kitakozwe neza wumva gari contribution yawe washyiramo sivuze ko nzasakisidinga ariko nibaza ko analyse nakoze nkabireba hari ikintu nenda kongeraho ndi convinced ariko bizaturuka kubo aho komanga hirya no hino ibyo ko kutagaruka kuri stade n'ubu kutabisubiraho hari periode nihaye yari taragira ubwo nidejeje kwiyamamaza ya periode nihaye kuzagaruka kuri stade itaragira sinavuze ko nari navuye imwe burundu nabwiye ko hari periode nihaye kudasubira kuri stade nakubwiye ngo hari ikibazo ntumvikanyeho n'abantu bituma nkwagarika imipira imwe imwe kujya kuyireba izo mpamvu nizanjye bwite kuko niba ukunda umupira ukiyima kujya kuwureba haba hari ikintu urumva icyo mvuga naye nihaye imyaka igera kuri 20 ariko yari itaragera iyo periyode yari itararangira nabwiye ngo commitment yanjye iyo nishyizemo ikintu iyo kitararangira mba numva nicuza impamvu nishe gahunda yanjye ariko uyica kubera izindi nshingano ubona ko ziri ngombwa ziruta ya decision ya inyungu za bose rero nizo zatumye breakinga ni intorwa nza breakinga that decision kubera ko mbona ko abanyarwanda banyizeye banyemera ko hari icyo nakomeza kubakorera n'uze ni decision y'umuntu ariko decision y'umuntu ishobora gukurwaho na decision rusange ishobora gukurwaho n'uko ubona ibintu ibyo bya De Gaulle uvuga sinategereje ko bigira ariko no gufeyiringa kumubwira ngo anayivaneho ntabwo ari we nanjye mubabwiye ngo ayivanemo nagize muri rwanda mubwira ndi biriho birapfa reka turebe uko tu kuko ushobora kuba unakora neza abantu batakwiyumvamo bo n'ibyo ukora neza bashobora gutuma byangirika uyu mugabo yitwa Sekamana icyo gihe yari arimo yiyamamaza yari ataratorwa yaratubwiye ngo birashoboka ko ari njye wabwiye ndi muba kuko ntabwo yavuze wenyine ndi muba mubwiye ngo vanamo kandidatire none se bishoboka bite ko umuntu en individu umuntu w'urwago umuntu ku giti cye ubyumvise nabi ndi muba mubwiye mu cyongereza ni amamanga ndumwe mu bose dozo singe nyine uvuga ngo ntabwo De Gaulle gukuramo kandidatire icyo tubanza tugikureba ntibwari ubushake bwe bimwe yavuze ngo ngo ku mpamvu ngo za famiye ngo za kazi ubwo si ubushake De Gaulle tubirangirije ahanga yategetswe De Gaulle yategetswe n'abantu barimo n'uyu mugabo n'uyu mugabo kuvana ngo kandidatire icyo gihe umuyobozi wa Ferwafa ajyaho gute nibyo tukirimo tuganiraho yemeje ko yaraje gukemura ibibazo yabonye muri Ferwafa yabafite umwanya wo kubijyamo no kugiye bakazura bajyagaho binumvikane na gutya nkuko bisobanuye yasoza
muri abo bantu babwiye De Gaulle ngo vaho De Gaulle anashoje avuga ngo birashoboka ko wabonana akora neza ari niyo mpamvu no kwemera ko De Gaulle yakoraga neza nge rugaju namanika ikiganza nkabyemeza De Gaulle ntiyakoraga nabi bijyanye mu piro mu Rwanda nubwo twagize ibizazane kuri manda ye De Gaulle akabonwa mu ishusho ya APR cyane hanyuma akagira icyangiro cyane rubanda runini rw'abareyo n'ikindi cyasha cyamujeho ni ikintu cya Dadibirori bibi bintu birebire bina bustinga none biturikira rimwe igiye yavuga ku bintu by'abantu bagiye muri kandi by'abanyamahanga ikintu cyagoye De Gaulle cyane n'ururimi yes kuko ntago ni kuvuga ko yagowe n'ikinyarwanda oya n'umunyarwanda arakize ahubwo we uburyo avuga yabaye mu Rwanda n'umunyarwanda ariko ntihabaye cyane yagiye kukivuga ashobora ko yagiye kuvuga ikintu ariko akasobanura ikindi atashakaga kuvuga ahanga uyu mugabo yiyemereje ko ari mu babwiye De Gaulle gukuramo kandidature ubwo abo bantu bamubwiye gukuramo kandidature bashobora ko ari nabo babwiye uyu mugabo ngo hitujyane yozanamo kandidature nyuma y'imyaka 18 atarema match imyaka 18 atari umupira none ubuyobozi yewe ni busembwa bunakomeye cyane bunahita butuma tubona ko aba bagabo bajya mu nteko rusange ya Ferwafa bajya gutura cyane bafite ubwenge s'abantu binjiji bafungutse mu mutwe bazi ubwenge ntiwagera ku rwego rwo kubera club udafite ubushobozi bivuga ngo uyu muntu afite competence yo kubera kino kintu I do understand ko ni umwanya uri administratif yes nibyo ariko se umuntu kubwira ngo maze imyaka 18 ntari muri iki kintu ariko ngarutse kukizahura niwe warukwiye kuba ari ukizahura ubwo icyo gihe cyari kibazo niyo mpamvu mita mona ko ibi ngibi byo kuvuga ngo abinama y'inteko rusange ishyiraho umuntu reka kuko babaye nabo bashyira mu gaciro ntago wambwira ngo maze imyaka 18 ntari mu kiro ngo ndengeho ngo nkubwire ngo gikore ntago byumvikana icyo ngicyo ni cya 2018 tukiriho dodosi none se niba tumaze kubona ku buryo umuyobozi wa federasiyo ajyaho bitari mu biganza by'abanyamuryango ahubwo biri muri biganza by'abandi bantu nkuko yavuze ngo twaricaye tubwira De Gaulle ko atagomba kwiyamamaza none ubwo kuvaho byo jewe nkuyemo ikintu kimwe kuvaho byo nyene kuvaho byo niwasanga ari inama yateranye nabwo reka mbihuze akaba atavuyeho ku bushake reka tubihuze neza De Gaulle byagenze nabo bakaba bamubwiye ati buvuyeho mu ijambo rigufi nge nababwira iki ngiki abo ngabo batuma umuntu runaka avana mu kandidatire kugira ngo ntiyamamaze wenda yari afite iyo gahunda bakaba banabwira wundi ngo shira iyo kandidatire 90% abo bantu ni nabo babwira wa wundi babwiye ngo shiramo kandidatire bati noneho egura sinzi niba uri kubyumva procedure ni kwigenda ni ukuvuga abo hari abantu bavuga bati wowe jyaho akaba ari nabo bakubwira ngo wowe noneho vaho twe turimo turanaliza ijambo ry'umuyobozi mu 2019 uri kubyumva neza abantu batwumve neza tugende neza tugendeye kuri ibyo uri kubyumva neza tugendeye kuri ibyo nta kindi kintu twitwaje ku ruhande bigaragara ko abakubwira bati vanamo kandidatire bakabwira undi ngo jyahe ni nabo bakubwira ngo va biroroshye tureke hari ibyo bita ibintu biri ari ibintu biri officiel mu gifaransa ari ibintu biba biri officiel n'ibindi biba biri officieux officier bitandukanye na officiel eh biratandukanye cyane bitandukana bite ibiri officiel ni statement official statement ariko ibintu biri officiel ni ibintu bikorwa ariko mu buryo butagaragara abakunda kureba wenda rimwe na rimwe za filime uriya za muri za filime bakina mu ibintu biba mu buzima busanzwe cyane mujya mukunda kureba filime za bantu bita ngo aba agent secret bakora muri service secret abo ngabo abantu bakora mu bintu bijyanye n'ibanga ariko rero ntabwo ari wa muntu ushobora kubona muri Ferwafa yaje mu nteko rusange ntabwo ari wa muntu ariko gushobora gusanga ari nk'umuntu ukurikirana Ferwafa yibereye ku ruhande bitega gahunda afite uwo ntabwo ari wa muntu wasanga mu itangazamakuru ari kuganira naryo atanga ibitekerezo si wa muntu ugaragara cyane mu basportifs ariko ugasanga ibyo bakora ari inyuma yabyo kandi abo bantu niwe bubaha jewe bariportingaho mu yandi magambo uwo tubona uri muraza akaganira agasobanura ntabwo ari we nyirizina wihibye akora afitaho
Nyuma yuko yaramaze kugaragaza ubushake bwo gukomeza kuyobora komite olympique nyuma yo kwandika raporo mu masaha atageze no kuri 12 nyuma y'inama akayohereza kuri CEO ku cicaro mpuzamahanga cya komite olympique ko abanyamuryango bamwemereye gukomeza kuyobora biba kuwa gatandatu assemblée générale ku cyumweru kohereza raporo muri CEO kuwa mbere kwegura ibyo bintu murumva nta link nta hurire ibintu bifite oya biraho reka ngemba urugero kugira ngo bihite binahura neza tubihuze njewe personally yego mu gihe maze muri ritangaza makuru sindi buvugize ni I'm so sorry ayi nta kibazo rwo duhetemo nyaje njewe nk'umunyamakuru nundi twakoranaga Muramira François Régis twagize ikibazo cyo kuba twarakomoje ku muntu tuvuga guko ari muri babantu dukeka ko ari muri babantu twahoze tuvuga ngo umuntu ari reporting aho wa wundi wakubwira ati jyaho cyangwa se egura ariko akaba atari mu nzego zizwe uwo muntu twamukomoje tutanabyemeza ijana ku ijana tuvuga tuti turakeka mubyibaza nkuko turi kuganira mwabantu mwe twahuye n'ikibazo you have struggled twahuye n'ikibazo cyatumye umuntu ava mu kazi akajya kwisobanura urumva warangiza n'ikiganiro kuri uwo muntu urumva kuri uwo nyine kuri uwo twakomoje ewan ibintu bikaba birebire sibyo biragorana cyane so tubihuje n'ibyo rero urumva ko deja ibyo bintu dukeka bishobora kuba ari ibintu bifite imbaraga twari turi zidasanzwe kuri ya ngingo yitwa ajahate yozoterwa ese icyo tumbi ese harebwa competence ese harebwa majwi y'abanyamuryango ese harebwa ubushobozi na experience cyangwa haba hakorwa lobbying mu banyamuryango lobbying iremewe abantu bazaza cyane lobbying iremewe ikintu kitwa nyine kuza uhamagara abantu ukabumvisha impamvu bagomba kugutora ya ariko ikibazo ni igitekerezo cyo kujya kwiyamamaza oya abanyamuryango bwo kujya gutanga ijwi babikora batahawe briefing babikora koko ya bafite conviction mu mutima ivuga ngo uku nguku koko uyu muntu atwiyeretse iba bisobanuye ibi ngibi ari kutwereka manifesto ibinagegwe manifesto ruvuga ngo ni imigabo n'imigambi ibasobanuye biragaragara koko uyu muntu afite ubushobozi babona umwanya wo kumva ibyo bintu afite umwanya wo kuza guhindura cyangwa baravuga ngo twebwe dutegereje uzava hariya naza ahubwo niyo batakirwa gukorera Robin ukomeze uko ugomba kugenda ukamuhereza cya kintu duhora tuvuga ngo heju aho ngo kirongera kikagaruka umuntu uza akavuga ati yana ni ibibazo twibaza nta muntu turimo turakonfirima ibibazo turimo twibaza iryo jambo ryitwa heju rikunda kugaruka aho ngaho heju nta kintu turi kwemeza heju bavuze gusa sinzobe nta kintu turi kwemeza nta kintu turi kwemeza aho ngo twari turi kuri ese ajya hate uko bigaragara kuko tubona ko kenshi akunda no gutungurana ari umuntu ntabwo ari umuntu tuba dusanzwe tubona mu bayobozi b'ama equipe ngo twumve wena nka Olivier Nizeyimana umuyobozi wa Mukura Victory Sport amaze imyaka 6 ayiyobora afasha umwanzuro kwiyamamaza Jean Fidèle wa Rayon Sport ukumva ngo ewana ngo gena heruka kwikurikirana ngo za 2022 Jean Fidèle ngo za 2022 ngo nimo heruka kwikurikirana ngo ariko ngo narayikundaga ndu umuntu ngo w'umunyenyanza ngo naje gusanga arimo amanyanga ngo mbivamo Sadat the same story the same ni ibyo ngibyo ni ibintu bica kumera gucyo ese ibyo bintu mu byukuri ajyaho mu buryo buri fair ubwo ngubwo mwebwe mudukurikiye mwe muri guze kwijijira okay ari impamvu ziri hari ikintu gikorwa tujye kujya ku ngingo ya kabiri hari ikintu gikorwa pour des raisons sportives ku mpamvu nyine za sporto zo mupira w'amaguru pour des raisons sportives urebye ni nacyo kintu sport cyangwa se umupira w'amaguru by'umwihariko cyakagombye gushyirwa mbere raison sportive ziyo mpamvu z'umukino n'iterambere ry'umukino ariko rimwe na rimwe tugendeye ku bikorwa n'ibyo twumva
bituma dukeka ko hashaka kuba izindi igishe igishe rw'imbere ari impamvu ziri extra sportive zitari za sport reka tujye ku ngingo ya kabiri yacu kuri iyi ngingo kugika cya kabiri riba rikomeye No, tuve ku buryo yagiye ku buryo yagiye ahubwo mwebwe muri jijira mwebwe nyuma yo kumva ibi byose muri fatira umwe ese noneho nyuma yo kujyaho eh how did he perform niki cyaranze manda ye ikintu cyaranze manda ye nuko nta mpinduka nini twabonye muri ferwa impinduka nini nzivuga ni bya bintu uramutse usohotse hano hanze kukakira udukorero kamaze mu motari uti ferwa fa birapfira he ashaka kukubwira ibintu nka bibi kugati ewa nababanze bavuga ku mupira ushingiye mu bana ati bareke no kurya n'amafaranga abantu bose ati ibintu duhora twumva ngo bayananga amafaranga ngo barayarya ngo kanguce mwarakaririmba abana batoye bajyaga baririmba abantu bakuru ubwo mujya murakibuka bajyaga baririmba abana barimo barakena ngo nk'abana babiri b'abahungu umukobwa wenda barimo baragendana ngo twarabimenye n'iwacu byarahageze ako karirimba abana barimbaga ngo twarabimenye n'iwacu byarahageze bira nta umuntu utabizi aho umupira mu Rwanda wapfiriye donc hari ikintu bajya bavuga ngo ikinyuranyo cy'ubumenyi hagati y'abantu ikinyuranyo kiri hagati y'umudokteri professeur muri université ufite sinzi ubumenyi budasanzwe mu bintu bitangaza n'umuntu woza amasahani ahantu mu rugo runaka bose bazi ikibazo kiri muri ferwafa ngo ni football bwo kuzamura ngo bagomba guhera mu bana na icyo bita kinyuranyo na cy'umenyi nta gihari kuba mu mpira ugomba guhera mu bana bagomba guhera mu batoya tukazamura tugomba kugera champion ikomeye irimo abanyamahanga tugomba kugera strictire abanyamupira bakawujyamo bakawuyobora dukwiye kubiha ibintu ngo bangirabye n'ibindi ibyo nta gutabiza ibyo ngibyo ni naho byahereye abantu bazana ngo ibintu ngo byamurangwa ngo ibyo ngibyo ni byo aho niho byahereye ngo abantu barashaka ngo abanyamupira ngo bazime ibintu ariko tubanze tunibaze Dodos agikomoje kuki muri abo bantu bose baza icyo kibazo kimaze iyo myaka kiguma ari cyakindi donc tukikaragira ahantu hamwe akantu kamwe kuko n'umuntu abo bayobozi baza ntabwo baba bizi ibyo bintu n'undi uzaza zegura n'umuntu cyangwa azarangira cyangwa azaza n'abavuga iyo manifesto ko ari byaje gukora ikinyuranyo n'ubundi kibe ntajya ubumenyi ariko ntabwo ukuntu tugiye kubijyanisha ingingo yacu igika cyacu cya mbere cy'ingingo turi kuganira yagaragazaga se ntiwasanga hari izindi mbaraga zirenze izi tureba zishyiraho cyangwa zikeguza zihora zikeka izo mbaraga zihora zikeka umuyobozi w'amakipe izo mbaraga ntabwo nta gihamya tuzifite ni ugukeka n'ibyo tubona gusa tukabiganira ese ahubwo noneho ngo ku yindi ngingo ntiyaba yegujwe n'uko yananiwe gufilfinga ibingibi turimo tuvuga ko yiyamamaza yaryemeje ko agiye kuba ku mupira uhiciye yamunaniye gukora ibyo yemeje ko abanyamuryango ama ekipa agiye kushakirwa mikoro akabaho yitunze yiyamamaza yari bla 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 byose mu manifesto irazwi abantu barayizi mu mutwe ese niyaba yananiwe kubikora agafata umwanzuro wo kwegura reka banze mwumvishe ibintu yatangaje icyo gihe yiyamamaza mwumve bimwe mu byo yari yahize none mu byo yari yahize rigane na Dodos harimo ko natabigeraho azegura mbere y'uko manda irangira reka wumve buri ikibazo kibaho nuko iyo unaniwe unanijwe n'imikorere mibi yawe ninanizwa n'imikorere mibi nzegura rwose mvime ariko ninkoresha imbaraga bikagaragara ko hari ibibura bitaturuka kuri jyewe ubwo niyo mpamvu navuga ngo tugomba kuzajya dukora plan ukayisobanura ukayishyira mu bikorwa ukagenda ukora evaluation bakoditinga bikareba impamvu ibintu biba byagize gute byarapfuye n'ibipfa bijize imikorere yanjye ibyo naba mbeshya abanyarwanda kandi haze umuntu wakoze muri institution nk'iyo byiza nababwira nti saliyute akazi karananiye nubwo nabyemeye ariko ndibaza ko nimba ari ibibazo biturutse ubushobozi butari bwinshi bugize gute umuntu azasobanurira abantu abereka ibyo ari hakora ibyo wemeye ibyo ushingiraho n'ibikunaniza kuko iyo unanijwe n'ibita guturukaho unanijwe n'ibyo waruzi ko bishobora gukorwa ariko ugasanga n'ibindi bidakorwa ubwo ngira ngo iyo nayo nijije mu bantu bakora ni gihe ubunaniwe cyangwa noneho ni twese tuba tunaniwe kuko plan dushaka guhora nta n'umuntu utazayizanamo mu bubireba bisobanuye ko nibyo navugaga kare ni turashaka gushingira kuri sisiteme y'uburezi kubera ko ntidushobora kujya inyuma yayo
ubwo hari uko byubatse mu ndani tugomba kwinjiramo kugira ngo tuzamura abo bana mu ntuze zitandukanye. Hari ministeri zindi nazo zifite inshingano y'ibyo zigomba gukora ariko bikurikiranwa na Ferwafa, biri manejeri na Ferwafa niko nabyita. Ibyo nabyo hari ibyo umuntu wese agomba gushyiramo. Ibyo navugaga kubera gukorana nabo, ndizera ko ibyo bintu byose bazabishyiramo bigakora uko bikwiriye. Ubwo hari urumva inzego zibazuzuzanya ari nabo muco dufite mu Rwanda. Ahubwo igikomeye ni ukuvuga ngo tugomba gushyiramo imbaraga ni mobilisation cyangwa guhuza n'abo bantu imikoranire nabo kugira ngo imbaraga zose tuzihuze, noneho natwe tujyemo dushobore gukora ibyo tugomba gukora. Ariko ku bushobozi bwa Ferwafa uko buzabunga nabyo ndishobora ko byo nzabishyiramo ku buryo bikora urwego rwabyo bikore icyo bigomba gukora. Urumva rero kunanirwa, hari kunanirwa kubera imikorere yawe mibi, hari kunanirwa kubera ko ibyangombwa bidahari, aho urumva ntiyaba ari jyewe, haba ari bwa bufatanye n'abandi kuko nta gukora wenyine. So mu magambo make rero ibizagurukaho bikananiza. Ubwo mba naje ntazi icyo nkora, biba byiza kuvamo ntiwanduze n'amazina y'abantu. Ariko ibizaba birimo bikomeye nzarwana nabyo ku buryo tubishakira ibisubizo, kuko niwo muco nyarwanda ni nacyo twabo. Singiye kuri stade kubera ko nguyu Sekamana Jean Damascene arimo aravuga ati ni bya bindi dusanzwe tuvuga Regan na Dodosi ngo reka mana nsome ino message y'umuntu tworoherereje ngo ntiyegujwe ngo nuko ngo Ferwafa ngo yaba itarashakaga amashami ngo hanyuma ngo ministeri ngo ikemeza amashami ngo akaba ariyo mpamvu yabyanze ko ateguye uwo munsi. Reka manza nshemo n'umurongo. Oya, wasanga wenda ari na kamwe mu dutotsi twagiye tubamo, ariko siko byinjirize. Manza nshemo n'umurongo muri iki ngiki. Nta muntu muri ministeri ya siporo uwo ari we wese niyo wakombina ubushobozi bwawe guhera kuri minisita kugera ku mukozi wa nyuma muri ministeri. Nta n'umwe uremereye kurenza uyu mugabo. Uyu muntu turimo turavuga ni Ted Brigadier General. Hari uzi umwana w'umukobwa yagiye kugushyingirwa ubukwe, ubukwe turabutaha tukavuga ngo yiwana umunsi n'uyu. Ariko umwana yaravutse, aba yararezwe, aba yarize, aba yaraciye muri steps nyinshi zitandukanye kugira ngo tumubone ku bukwe. Birashoboka ko bene utwo tuntu twose tuba twabayemo kutumvikana kwa Ferwafa na ministeri, kugira gute, kugira kuriya, bene utwo twose tumaze imyaka itatu, twari amazeho imyaka itatu. Wenda wasanga ari two twamugejeje kuri uku kwegura. Twe turimo turibaza ubwo iki igice cyo kuvuga ngo yegujwe twakirangije, mwe muraza kwijijira. Kuko nyuma yo kubona ko bishoboka ko umuntu ashobora kujyaho cyangwa akavaho atari ubushake bwe, ibyo ni mukoresha inyurabwenge, mukoresha inyurabwenge yanyu, birashoboka. Ariko se ntiyaba yiyeguje nawe nyuma yo kubona ko ibi bintu byo kuzamura abana bimunaniye, ibintu byo za politike zose yavuze muri manifesto zanze, akaba afashe umwanzuro wo kwegura. Twebwe rero umupira twe nk'itangazamakuru ku kiganiro twakoze umupira tuwushyize mu kibuga cyanyu abaduteza amata. Ariko hari ikintu yavuze yivugiye ubwe, yavuze ngo njyewe kubera akazi kenshi kanjye ku giti cyanjye mfite, ni umugabo agira ibintu akora afite ama business wenda hari ukuntu ubona wenda binamusaba kugenda nibi, wenda atsinze isoko ryo kuba akantu runaka, wenda amashuri se biraro bikazwa ngo mukajya gukurikirana imirimo y'iyo kampani ye ikora ibintu bijyanye n'ubwubatsi, wenda icyo nicyo nzi wenda ashobora kuba afite n'ibindi bishamikiye kuri ibyo, kandi birakwiye. Ntabwo ni umugabo koko ugeze mu myaka imwemera kuba amafaranga afite, agomba kuba yafite, wakoreye igihugu kandi wanakoze mu mirimo ikomeye imwemera kugira amafaranga. Ibyo ntitubitindeho kuba yaba afite imirimo ikomeye imwinjiza amafaranga menshi. Ibyo birumvikana, it's simple and easy. Atanayafite ahubwo nicyo cyaba ari ikibazo. Noneho kuba iyo mirimo yabaye myinshi, ntabwo uyu munsi aribwo abimenye, niyo mpamvu icyo ntacyemera nyita nk'impamvu yo kwiyerurutsa kugira gusa ngo asobanure. Ubwo ni yayindi yitwa ofisiyeri, ntabwo ari ofisiyeri yarasa yaje kubwira ubundi iyo mirimo ayisanganwa
icyo ni cyambere kuko n'umuntu yari itadi brigade ya general nta masoko mashya yatumboye atandukanye n'ibyo asanga wiye icya kabiri kuvuga ngo ubuzima bwa minsi yose bwo gukurikirana muri covid covid imaze umwaka kandi yarasigaje amezi umunani n'uwo ngo igihe amaze akorera muri izo conditions zirimo covid n'igihe asigaje kugira ngo byibura agende nicyo kigufi kandi ibyo asabwa gukora umunsi ku munsi sinabyinshi cyane kuko byari muri no periode gusa amezi angahe kugira ngo champion irangire ibindi afite yaragiye gusa n'ufata akantu kaga pose bakurikirana bategura champion yo mwaka n'ikindi afite abamwungirije afite secretary afite ba vice president afite abantu bamuwa hafi ashobora singombwa ko hahagarara buri kanya n'umugabo ukomeye ni n'umuntu wanaderega akabwira ashobora no guhamagara abantu akabwira ngo nkorere ibi bari muzindi nzego z'igihugu mfashe ibi niba ari ibya ibipimo ibiki ndebere ko bitunganye niki n'umugabo ufite icyo cyubahiro cyuko asabye serivisi ahana ahariho hose bitamugora kuyibona byamworoye rero simbona ko imirimo yabaye myinshi.